Sande. Ndomeze neza. Bitese? Ni sawa. Ariko ntabwo meze neza. Nta kibazo shima. Wenda ndabizi ko utanyizera kurya mbwira ibintu byawe ariko nyine ndi kubibona ko utameze neza. Nta kibazo cyari cyo kwizera cyangwa kutakwizera gihari. Sinakwizera rero ndi nakwizera. Mbese wambwira ikibazo ufite? Wihangayika nta kibazo mfite pe nuko nimeze nanjye jyenyine. Ndabizi ko nta kintu nagufasha ariko atereste kuvuga ibintu bituma umuntu aruhuka sibyo? Shanari ukomeza gutekereza gutyo ntabwo none mfite nsanganira cyangwa se mbwira iyo mfite ikibazo cyangwa hari ibindemereye niwe nshuti ngira mu buzima niwe byose byanjye so kuba n'ubundi nta kibazo ntakeneye kugira uwo mbwira cyangwa se sinaba kubikeneye kumva numva buri kimwe cyose ari umuntu akiganiriza ariko ubu ngubu nta kibazo mfite nuko nyine nashaka kuba nyine nitwije bisanzwe nta kindi. Kandi amaze iminsi utuje kandi ntabwo bisanzwe ubundi uravuga ukaza kukanganiriza nubwo nagushibura ariko wowe still nyine ubuhari ku bwanjye. Basi gerageza kumwishyura nanjye niba koko twahurahoze turi inshuti tunakundana nk'uko bivuga mbwira ikibazo ufite kuko ndabibona ko ikibazo cyo kirahari. Rero kuba uhari hano biramuhagije. Mbwira ikibazo ufite. Nta kibazo maze mfite ahubwo wambwira umeze neza. Sande wicenjinga topi mbwira ikibazo ufite kandi ikibazo cyo kirahari ntiwimbwira rero ngo ntagihari kandi mbibona ko gihari. Biri nubwo ntitwabyizera cyangwa se ngo umenye ko ariko byahoze ndagukunda kandi teka marite gukora buri kimwe cyose ku bwawe rero ntabwo mushaka ko uhangayika. Sande niwe ndabizi buri kuvuga ngo nirararwaye ntabwo ushaka kumutera stress maybe ariko hari ikintu njye nagufasha nubwo kitaba kinini. Mbashije ko nta kintu wamfasha ndabizi ariko basi ngibi marira ndabizi I can handle this. Mbwira n'ubundi urabizi ko nta kintu nagufasha ako basi nshaka ntabwo icyo kibazo ntabwo nshaka kuguhangayikisha. Ndabizi ko atari udashaka kumuhangayikisha nawe mpamvu utari gushaka kugira ikintu na kimwe mbwira ariko se niba koko njye nawe hari ikintu kiri cyabuze hagati yanjye nawe ndashaka kumenya. Si uko nakwizera mu by'ukuri ikibazo ufite ntabwo ari ibintu byatari ntakabaye nkubwira ariko ntabwo nshaka kuguhangayikisha ndakwinginze. Ndashaka kukimbwira nanjye kuko kubona nyine ufite ibibazo bityo stress ntazi n'ikibazo ufite nabyo ubwabyo ngiye kuri njye ni stress. Okay niba mpagaritse mu kazi. Sande musayi kabisa gusa nyine wenda ariko tuzaba wakoze nta kintu kimwe nikoze kandi boss wanjye niwe muntu tubana neza usibye no kuvuga ngo kosa nakoze niyo nanabikora boss wanjye ntacyo yantwara usibye ko nta n'iryo nakoze. nese ikibazo ninde ku kibazo kwirwaye niba nta kibazo mufite. Igitangaje ni uko ejo bundi yansezereye twari twaraye tuvugana neza nta kibazo ko nagize mu kazi nsanga ibintu byahindutse kandi hari ibintu nabashije gukurikirana nkagera hakeyeho gatoya sinavuga ngo umuntu ari natinze yari abizi ko nawe wantumye ariko nagarutse communication arashaka kumvugisha yarakaye. Sande umura buriya ikintu cya nta hantu kiri buriya kizagira abantu akugana mu kazi cyangwa ubona n'akandi gusa nyine
shayisurane n'ufite siforenzi ubundi nzi ko ari umuntu w'uruseka w'urukina nyine urumva ibyo ntabwo sinavuga akazi ntabwo bimbabaje ariko nta birenze umuntu yabana kandi cyangwa se agashaka n'ubundi buryo kuko njye ntabwo umuntu wangiza mba nakoze savings ariko ubwo niyumvanye na boss wanjye from nowhere ntagera adashaka kumugisha ambwira nabi agahita ambwira ngo birumvikana gusa nyine mu gihe cyo gukora biraza kumera neza sibyo mbese kandi mbabarire kuba natumye hazagayika nta kibazo reka turabana ugomba guhaba ku bwanjye nkahaba ku bwawe gusa ntuzigere utekereza ko hari icyo naguhisha cyangwa ikintu ko mba nashaka gutuma uhangayika nari ko n'ubundi ibyo nkora byose niwe mbonekera ntabwo muze ngo ndavunika kubera wowe ariko nanjye ntabwo nabibuze ariko ushyira ibyo utegereje niri nubwo utabizi ariko ndakunda cyane cyane pe kandi ubuzima ntabwo nashobora udahari nta kindi kingaruye ahangaha ntabwo nje gutongana nawe nta n'amagambo menshi nje guterana nawe nari nje kukubaza niba koko umugambi ukiwukomeje ariko se uretse ko ari wowe wari utangiye kubizana ko nta n'ikibazo kindi narifitanye nawe rega byose niwe wari ubizanye rega ibintu nka biriya ntabwo ari ibintu byo guhubukira ngo ako kanya ngo umuntu ahita akurikiye ntabwo ushobora kumva uburibwe ndimo nta n'ubwo ushobora kumva akababaro ufite kubera ko nk'uko koko wabimbwiye byamana n'abana bawe arahari ariko wibuke ko ngewe nta mwana afite mu rugo ariko se igihe twahereye turi kumushakisha nahise gushakisha byigeze bihagarara hari ubwo byahagaze ahubwo wuzana amahane ukumva ko ikintu kugitekereje ako kanya ariko ikintu cyakorwa kandi ntabwo ariko bikwiriye kumera ibintu ni ukubigendesha gake umwana tukamushakisha n'ibindi bigakorwa byakorwa kandi bikagenda neza ahubwo reka amaze mumaze nk'igitekerezo uretse ko nabonye urimo gushaka ko ibintu byahita byihuta ako kanya nari natekereje ko uyu mukobwa niri ari umunyantege nkeya uwamucunga aryamye ngafata umusego nkagenda ngahita mwicisha umusego ngewe ubwanjye n'intoki zanjye nkamutsikamira nkoresheje umusego kugeza igihe umwuka urangiriyemo ibyo bintu ntabwo byaba bizima kuri two nanjye nafata umuti ngo ndi gushyira mu cyayi ngo ndi kumuhereza ngo namwe ngo nakora iki ngiki tubicisha hirya no hino nyura kwa tantine uwamwicisha umusego ko ngewe ibyo nabibyikorera ugenda nk'ibikoresho ugenda mu bintu batanazi ariko nkawe ubu ntumubariye umva igihe wanyaririje ko mba nibereye mu gikari ndimo gukora imirimo yanjye ndi kubabuza iki wica nyine uribagiwe wicaye se biri mu munisha hari mu munishira uri nkumva mwana vuka ibi ukomeza no kubibutsa biriya byabaye ntabwo bizongera nanjye buriya nahise menya ubwenge ubwenge ese ngewe muri nzi yuko biriya biri biriho ariko si ibintu nakubwira none nanjye baranshutse ninde wagushutse kiriya gikecuru ariko imyaka ufite ni ukubungana uko ibintu byo kuvuga ngo baranshutse ese ngewe ko yampaye nyine ntabwo nzi yuko biri bugende kuriya yokoma nyine nanjye nahise menya ubwenge ntabwo bizongera ariko mugeraga n'imana da mugeraga imana iyo birangire birangiye bibabwira abantu iki bazavuga ngo nkabwira ngo ukize uretse kubigiramo nkavuga yuko ari wowe wari wabikoze ariko si ibyo ko wenda muntu n'umutwe ugira buriya uzi igihe tumaze si ukizi ndakizi buriya hano hinjiraga abantu benshi cyane hano hasaga abantu benshi cyane njyemba nibereye mu gikari ntabyo mbonze abantu si ubwoko ki bano wabusha baba ari bene wabo batari bene wabo
ariko haraza abantu benshi cyane ingeri zose abaje kumarikiza noneho hari n'igihe mwumviriza bari kuganira imvura mugura afite amatiku ari kwanganira amwanga urunuka buriya njyewe nuko nanga gutema ishami ryicayeho kare kose se ubundi utekereza ko erega nyina rero utekereje ahubwo nuko ejo waje uzanye induru n'urusaku n'umujinya n'iki ndavuga ati reka nkurorere noneho tujye mu bintu byo guhangana ntabwo niba wacishije make nanjye ngacisha make tugahuriza hamwe njye nawe umusego urahari ntabwo mbyanze ibyo ndabyumva kuko wanabikora ariko se kumwica ubundi biragarura umwana wawe gusa umwana wawe ntabwo turi kumushaka ariko umwana wawe arabona afite ikibazo okay kuki tugeze ku ngingo y'umwana wumva reka noneho tube turetse kwicura umukobwa n'iki sibyo tubanze tuboneze dukomeze dushakishe umwana wowe diri yawe nawe reka tubanze dushakishe Meri nabwo abanza n'iki diri yawe urayizi icy'ingenzi ni uko umukobwa wanjye agomba kubana n'umuhungu wawe ibyo ndabizi kandi ndabizi wamwica utamwica ntabwo ngenzi kuri bubigenze gusa nanjye sinicaye gutyo gusa ndabizi nanjye ntabwo nicaye urabizi igikurikiraho apana kuvuga ngo gushaka umwana mu magambo ejo ntabwo naguherekeje kumushakisha ntabwo nibaza ko n'icyatakaye iyo gishatse kiraboneka kabone niyaba ari urushinge ese umwana wanjye ni muzima umwana wanjye yarapfuye ni muzima none se uri kumubara mu bapfuye wabonye umurambo niba utarabona umurambo igare ko umwana ari muzima none uremeza ko umwana yapfuye hari urupapuro rwa muganga waguhaye ko umwana yapfuye ni uko umwana ari muzima rero niba umwana tutaramubona n'ubu mutungo tubone umurambo wakuzaniye tuze dusezere ni uko niyo akiriho ahubwo ikiriho kuba dufatikanye mbere y'uko ahubwo ndi bukore cya kintu cyo kuniga muze mwigisha umusego tubanze dushake niyo buriya mfite byinshi cyane mbona nkabihiba ariko nk'uburira nkabigumana si biriya byabaye niba byamuhaye isomo yarekeye amahoro ko miriya murekeye amahoro uriya mugore nashatse ikintu akozwemo ndakibura ese reka manze nkubaze turi babiri nta muhungu urimo kutwumva dukora iki ushobora kuba ugiye nyine dukora iki ku buryo tumushyira hasi uriya mugore tujye inama njye nawe urinde uri babo ugiye guhangana ntabwo ari guhangana ni ukujya inama njye nawe niba ubona ibintu bibera hano urabibona kundusha njye mba n'ibireba mu gitwa twaje inama ku kazi dufite hano si turaje mu nama mu bantu tudafite ubushobozi uje mu nama y'ibiki nyine nagira ngo tujye inama uriya mu masambu tumushyire hasi kugira ngo ahebanire amahoro uriya mugore ni mubi ushobora kubijamo nko kuriya bikagufata ahubwo akerekanira agasanga ni ibibazo ntubaze ikibazo kimwe nk'ibyo bintu zibibera hano ubibwiye sande ntimubwire si iki wumvise ko nakubwiye nakubwiye ngo nje sinatenisha mu byicaye nshobora kubivuga ugasanga bigize ingaruka njyewe nahise ngira ubwoba aho byarandi byabereye ikintu kizaba kiba hano cyose nzajya kumva kwa mugani uriya mugore byazadukoraho umwe ntabwo bizadukoraho ariko njye nawe turi babiri byabikora ntihazagira uva mu ndi ahubwo reka tumushyire hasi amabanga y'urayazi menshi n'abaza hano ahubwo nuko atari ngombwa yazajya unabafotora ku buryo icyo gihe nikigera uzereka sanda ukamubwira ati aba nawe urabazi duhangane nawe ntabwo ari ihangana duhangane ariko ku buryo we abona yuko atari uguhangana nyine bakajya bavuga ngo imiryarya ihimwa n'indyamirizi wowe uzajya umwereka nunamufungurira mabuja bya bindi useke kwa kundi kwawe nyine muvugishe neza ariko nansanga mu gikari muvugishe neza ariko twumva ikimuvamo tumuneke nitumara kumuneka ariko dusabwire sande kandi tubikoze nka muco tukabwira sande byazafasha na Meri nyine byabafasha
cyangwa se ubundi wowe ko bibera hano ubundi hano nta n'abayobozi bahaba batahaba ushaka wowe ikintu cyo gukora rero iryo hurizo ndabiduhaye ushaka ikintu cyo gukora reka nisubire mu gikari aranaryamye usubire mu ngohera ariko iryo hurizo wowe uzambwira ntarengwa turareba ibyo ari byo uriya mugore yadufata ko yatuvuna umuheto niko yitoye ukisa kuriya mwa niko bumbuga muzima aka kanya ubu winjiyemo nanjye nsohokanyemo amazi mvuye kuyikora ahubwo ubwo urayanduje none ubuze ubwitwaza ariko ubona ndi umwana kuryo nakoza yuza toyire umva sinkagire induru z'abantu ngo nawe uyagire ndakwiyamye nibyo guciraho kandi nzakumva bubwire nakomeye hoye ndi kumubwira ikintu cy'umwana ngaha kigusohoka utanze toilette imeze nabi wavuze ibyo uvuga ukareka kwitwaza tuwarete tuvuge n'iki tuwarete mvuye gukora nona aka kanya ubu tuvugana mvuye kuyikora ntabwo usikura urugo mwarwihaye di urumva urusaku ryanyu ahantu nari yicaye ukuntu rwari ruri kumena amatwi koza yinjije ndabona ushaka iki se kandi none se nkurererahe urengeje mvuye ku gipangu ndavuga ngo kandi ni yawe hano byabikomeye ahubwo ubwo rero ugasanga ibintu birajogana ntabwo bimeze neza none se wowe ushinzwe gutongana n'uyu muntu yakoze iki cyangwa iyo usanze ibintu bijagaraye uraza ukabitubwira twe tukibwira ntabwo mutunganyije ni ukumukemura kumubwira ni garagaza amakosa n'amakosa gatazasubira nawe kumutunganyije bamutunganya n'ibiki ese ko mbona ubu uvuga nkaho wabaye bosi w'iki gipangura oya avuga nkanga rero niko ari ikintu cyo kuganira no gutebya nta kibazo kandi nateze ikibazo nta kibazo wateye reka bikira mu ntabwo kandi mba numva uri kuvuga nkaho ari wowe ufata imyanzuro ya nyuma y'uru rugo muri se nuko umuntu avuga atari nyir'urugo oya ariko se mpamvu nakubwira nabi bwira nabi ahubwo hari icyo numvise uri kumubwira nabi ntabwo mba ndi kubyumva oya ujiwe numva mumaze kureba nyine wangize agatobero ku buryo uza ungira ibyo wishakira byose ngaho ukanuka nka matuwarete ibiki n'ibiki kandi ari wowe wayandika rero ubikoze mfite n'ibi kumubwira n'ibi ikintu cyo maje kubona mumaje kurengwa nabi izi ni ifiriti z'aha ngaha mwirirwa murya ziri kubagira gutyo usigaye wambara imipira yanditseho abantu ishushanyijeho amafaranga abantu bikoze mu mifuka ndimo ndabireba urukweto rw'umuhondo hari ikibazo kirimo se umuntu ukora kuri geti yambara umupira umeze gutyo kari nijoro yo mu gitondo nambara rwose ukubise ku mupira wenda wasanga hari n'aho aravuye nawe ahungera tukuvuyeho tukugezeho wowe umukozi wo mu rugo ufite umukondo umeze gutyo urutana nyirabuja kuba yisize iyo rero warinaganitse warigejeje muri 40 none se ko mba nahembwe ntabuzwa n'iki kwiyitaho ntabwo ari ikibazo cyo guhembwa ni umwijuto mumaje guhaga erega no gusa neza nabyo biba bikenewe abakozi ugasa neza mukanyira ibyo gukora mu makara uteka ibishyimbo cyane rwose abakozi bo mu rugo rega natwe tuba dufite uburenganzira ntabwo ari impamvu usigaye mvuga mukansubiza kweri afite abafiyanse bari kuri kuri telefoni niyo mpamvu bari kwisiga siko maje kwibagirwa ari wowe waribagiwe n'undi waribagiwe okay tubiveho nani mumbwire ukuntu mwari muri kungambanira rango mwashaka gushyira hasi ibyo mvuze se ntabwo mubyumvise kugira gute mbwire ukuntu mwangambaniraga ngo murashaka kuzashyira hasi n'uyu oya n'uwo mpetse mu mugongo wanjye kareka ibintu byo kugambana ninde wabivuze nanjye ntabyo navuze kareka nta muntu ujya uvuga ibintu byo kugambana wajya kugambana ushingiye ku ki kareka kima ko umuntu iyo yakoze amakosa uwa mbere kubyigurutsa wabivuze mbizi
ubwo rero mumpinduye ikigoryi mumpinduye ikigoryi nyine guma ahangaha babitubwiye neza cyangwa reka maze mbabwire ngiye maze mbamenyeshe uzi ko mbere y'uko muri bushyire hasi njye ninjye ugiye kubanza kubashyira hasi ibyo murabizi ntabwo twabivuze aho nabivugiraga hariya kuri gate se ntabwo nabumvaga kugushyira wowe njyewe nyine twamushobora nta soni twamurumva ngo nigize akabaha kajyawe umuntu wahaye gutabana namushaka kwiyongereraho nagenzi byose hamwe murabona njyewe mama sande nzabemerera mbere y'uko mwebwe muri bushyire hasi ninjye ugiye kubanza kubashyira hasi turi kugendana twavuga ceceka komeza ugiye nawe ibyo twavugaga rata ngo uyu nguyu yambwiraga wacecetse wazibye tuzakuganiriza ntabwo ari ukugushyira hasi ziba vuga vikra ariko nta kibi twakoze nyine ubwo ntabwo tuzongera ntabwo tuzongera se mamumva nta matwigera mamutekereza mukabona icyo mbabwiye cyo muri babiri mbere y'uko muri bushyire hasi ntabwo tuzongera ntabwo tuzongera kurikira usaba imbabazi si wowe ubundi wamamagara umbwira ngo bimbere se mama yego dusuye n'ibyo twishimye ariko siko mbona amasaha akuze bite ariko abana b'ubu koko nta kinyabupfura mukigira wandambiwe ku buryo aka kanya wahita usezerera unyibutsa amasaha wawe ntabwo ari ukubarambirwa ahubwo ni uko mbona amasaha nyine akuze yewe nibwo nyine naje simusange papa wawe ariko ubundi yari abizi ko ndi buze kandi nkaza ntari bugende ntari busubire uvuze kandi nkaza ntari busubireyo ko umva rero ugiye kukubera mama w'ahazaza nkakwitaho ukanyitaho mu buhe buryo se wanyitaho umubyeyi dore ko ufite nanjye rega umwana uri mu rugero nk'urwawe mfite umukobwa bita Miya ari mu rugero nk'urwawe so twarabirebye rero nk'abantu b'ababyeyi twumva ko tutagomba kuba separe n'abana ahubwo tugomba kwegera abana tukabaha urukundo bakwiriye n'ibyifuzo byabo tukabasha kubihaza ariko ntabwo rwo mwene muzehe urukundo mukwiriye ukabona papa nawe sinzi kabisa ibintu nkorera buri munsi ni udukoryo gusa urukundo ntigeze mbona ndi umwana aho nari nkeneye urukundo ubu ngubu muraye mugasanga aribwo nkeneye urwo rukundo murimo kumbwira iyo byashoboka kugira ngo utazagera mu gihe cya returu ugasanga urababaye kuko utabonye urukundo uri umwana mutoya ukarubona uri mukuru ubu se mwamuzi ibintu nanyuzemo kenge ntabwo mbizi tumenyanye na se igihe vuba niyo mpamvu namuhaye igitekerezo cyo kumva ko tugomba kukwegera wenda aho atakoze tukahaba twese tukahakora kumbe ni nawe wamuhaye icyo gitekerezo ariko nawe yabigizemo ubushake nagatangaye rwose icyo gitekerezo aho yagikura kuko ndamuzi ni data yarambyaye nshatse kuvuga ko se nta bitekerezo agira se sha urwo rukundo mushaka kunyereka nkuze erega humura nakubera umubyeyi mwiza reka da nkagukunda rero ndumva wabigize inkuru mbarirano cyangwa se wabigize ibisetso ko wabikunda utabikunda nta cyabihindura ku mwanzuro twafashe
kumbe mwafashe n'imyanzuro tumva wafashe imyanzuro n'umugabo wawe mutabanje no kumbaza ariko umwana buriya ntabwo ajya yivanga mu bintu by'abantu bakuru keretse niba wumva ko wakuze kandi buriya wakuze nagufata umwanzuro ukabasha kugira icyo ukora ariko mu gihugu uciciye mu bushobozi bw'ababyeyi ugomba kumvira ababyeyi ni ubwo bushobozi bwe nicayemo yantaye mfite imyaka 2 mfite imyaka 20 n'ingahe urumva ari ubuhe bushobozi bwe ndimo imyaka 2 ntabwo ararengereye niba urumwubahire yuko yakubyaye nyine mpamvu uvuga ko ndengereye ni uko utazi ubuzima nanyuzemo cyangwa abana b'ubu mwabaye muti mwaba mushimira ko yanakugejeje no kuri iyo si iyo si yayingejejeho kugira ngo nze nyibereho mayibobo wisize wibaye mwiza ushyiraho utunweri twiza wambaye ikanzu nziza uri umukobwa ufite ikimero hari uruhare rugezemo none se niyo uruhare rugezemo yateye urubuto yateye urubutangije arajugunya aho ngaho utuye rurakura nyine imvura iragwa rwakuze ari bigeze abana bo mujye mugira ikinyabupfura mu bana babyeyi hano bashaka kunyereka urukundo ushaka kunkunda ushaka kunkunda no kunyereka urukundo utavanze kumva utavuga byose ni kimwe humura ariko nabwo nta birenze kubera ko ntabwo birenze ibyo umuntu aba yarabonye hari ibyo ndi gukurikiranwamo hano muri karitsiye ntabirangiza nanakigendera kuko ushobora kuba wari uri utudutego ukareba aka kazu ibyo umuntu aba yaranyuzemo birenze ibi utabinsuzugurira ariko nta ruhare na ruto wigeze ubigiramo kugira ngo ngere kuri ibi bintu yesi ntabwo nagusuzuguye mukobwa mwiza binyubahire rero nawe rero ubahaso ariko ubanza urimo kunyibutsa kubaha data wambyaye ese izo nima wewe n'urukundo mufitiye n'urukundo mfitiye n'iki uranyibutsa kubaha data ariko urukundo rubaho gutya sorry si ushatse kuronyereka wumva neza ko rubaho cyangwa se rutari ndarufite ngewe urwo baranzi ndi n'umuntu mwiza kandi erega urufite mama ntabwo nawe nanaguha n'urushyi wamuginga icyo bamfatamo nk'umubyeyi mubi kandi igihe cyose mwifuriza ibyiza sinashaka ko hari ikibi cyaza ariko ntabwo bashaka kunyumva ubuse noneho nzakora iki ibibazo mama njyewe meze neza nta kibazo aba ufite ikibazo ikihe kibazo se kandi nshaka ko ubara ukanyumva umwaka nta bintu biyoroheye rwose nta bintu biyoroheye ubu ugiye kumbwira rya sano ry'ubukonganire hari ibintu byakuzaniye niba namushaka mwese n'iki kibazo niba nta kibazo mufitanye banza ushobore iki ikihe kibazo biga amatwi ubwo waje umbwira ngo mvira mu rugo ugenda mu cyaro biga amatwi ndashaka ko buri muntu wese muri ubu rugo yewe n'abatantine nabo bose ko niba mwaza gushaka inzu y'icyumba kimwe na salo yego kubera iki ntabwo ibintu bihagaze neza mu kazi bampagaritse aha sande ni ukugira ngo usubire mu cyaro ahubwo se kuki nkunda kuba ari nk'ibintu muki mbese nashaka gusubira mu cyaro ngashaka ko na tantine abandi bose bava aha ngaha mu kazi baguhagaritse bampagaritse ntabwo hano hari abantu benshi ntabwo nabasha kubatunga rwose harasigara mbese nawe hasigara n'abandi niba twese turi buvana na ba tantine ninde muntu muri usigaranye abantu bampamagara nabo bafite ibibazo niko ntabwo ibintu kukubwira kuko ari ikintu ntabwo byumvikana shyira mu gaciro urabona ko iyi munsi najemo urabona nabasha gutuma abantu gutya mbasha kuyishyura none se mu kazi bakwirukanye byarabyo cyangwa uri gushaka kunyumva akazi kanjye gahagaze ibyo kukubwira sinzaza kubyumva n'ikinyarwanda bivuze ko ngewe pasi tantine buri wese uri hano na merisi umuntu baragenda subizaho ndikurya mwana wanjye ndakuzi narakubyaye ndakureba neza kuva iruhande wowe erega niyo mirimo yanaguma aha ngaha nashaka mfasha
ndagufasha afashe ibintu nanone iki yagufasha mama watagufasha mbese ushaka bose bagiye muri ibi bose bose nibagene sigarane n'umwana wanjye umuhungu wanjye sigarane nawe abandi bose bagenda mama aragenda rwose nawe ntagenda njye gushaka inzu ya makiwe y'icyumba kimwe gusa ngo iki yego nashaka kuza kwangiza amafaranga gusa rero mwana wanjye wamwitabye se ahubwo se ushobora kumubwira nko kwihorera kuba mwiza nabi urabona utakoresheje ibintu harimo nazi iyi nimero ko ntayo yanjye ko rwose ntirirwa nyihamagara ukanga kuyitaba ntabwo iri inyuma nari mubizi rwose none tereka mubaze ndakunda uzi ko twasezeranye ko nguhaye inzu umbwira yuko wahakoze inzu ugiye kubishyura amafaranga yanjye none kubera iki utayakira ntunabwire wenda nagize impamvu ako ni agasuzuguro ke ubu ntabwo ari agusuzuguro ni uko maze iminsi myiza rwose nabuze njya kubitsa amafaranga ariko ndaza kubikora nyihanganira gatoya mu bintu ni bibiri niba wumva ko udashobora kumpa amafaranga yanjye ubwire ngo usubizeyo wampaye utongere mu nyihanganira igihe gitoya amafaranga ndabona yaguhaye kandi nyihanganira nabikubwira ntabwo rwose n'umuntu n'ujya kubona kubwira ibintu birangiza twaba twumvikanye ariko wihangane kuko utazajya gukuraho telefone yanjye ntabwo telefone rwose mbara kubwira inama netiwaka ubwo se amafaranga uhaye gahunda ya ryari wazise basanza kugura mu cyumweru gitaha no icyumweru gitaha iyo nzu yanjye n'inyanya ugurisha ku muhanda ku buryo ukikodesha icyo ushaka ntabwo ari umuganga wigeze wicara ngo umbwire ngo nibura nta mafaranga ufite kuko ifite wabikoze ubishaka wowe ku wa gatandatu nzayagura icyumweru ni cyinshi cyane uhaye iminsi ibiri niba utarama amafaranga bizasohokere mu nzu wowe sawa ariko nani uretse ko mvuga amagambo ntange mama wawe ukaba udashaka kuntega amatwi ibi bintu ntabwo ari wowe kubyitera ntitera bishyize imvura ni muri ikibazo cy'inzu kigeze ikibazo si byose ibibazo rwose si urungero njyewe amasande njyewe niba yakubwiye n'ibyo ngibyo nta kintu narakubwiye n'ibitari ibi ngibi biracyaza ategereza uraje wirebere urimuka ngo ujye mu nzu y'icyumba na salo n'icyumba na salo bazagusangayo Shaka utuntu dutoya. umusore mu nanjye ni muto Okay. njya kubona wajya mu kizamo mfite akarenge gato kandi njya mfite ikirenge kinini Ikindi kinini. cyane iki kirenge kitajyanye n'amaguru 3 Ibaza baba bakayitukunika tatu bakabiri. kangahe 3 uzwi kangahe 38 3 Siko ngende mu 45. nirigura umugabo Ya, tayari. Nonese. Is it bon? Akufite ibintu byinshi muratekereza. Wambwiye. ntabwo byabura Nyabigize. bisanzwe tu mu buzima busanzwe Musanzwe. Nise ko ndi kubona ngiye atari ubuzima busanzwe. Ahubwo mbona ari ubudasanzwe. nibeshe ntabwo byabura Uzi iminota umaze umbwira ngo ugiye muri dushe. Wayibaza. ari none ndabizi ko natinzemo Ndetse wagiye uraririmbana tuvuge ko ari impano ufite. Ndakubuze. Iminota umaramo niyo witegura. Ntabwo ushaka kwisiga ibindi bintu n'ibito. Ubwiza bwawe burahagije. Ariko iminota umaze muri dushe nyaka ko ushobora ufite ikibazo. Kandi agenda kubasha kubonesha amaso. anyway ntabirenze ariko nyine nanone ntabwo byabura Rero ibiri gutekereza nanjye ndimo ndatekereza. ese ubwiye n'ikintu ndabitekereza kandi ntabikubwiye wari byo mutima wanjye Uru rugo rwaje n'abantu benshi. Urakata kwitana n'umusaza. Urakata kwitana n'umudamu. Mbere wakata gukizinga kuri wenyine. Iki kabitabangamiye.
birabangamye ndetse cyane. so rero njye ndumva aricyo gihe nyine tu umuntu akava hano akagenda wowe nande njye nawe ngize ngo uransiga jyenyine. ntabwo nagusiga amazi abiri bibaza ko ntakiri guhumeka bisanzwe ndi kugerageza nyine guhumeka ariko bikanga. hano sheri reka tubitekerezeho sibyo tunabanza dupange nyine ahantu tugomba kujya kuko nanone ntabwo ari ibintu twahita dupangira birasaba kubanza gutegura ahantu tugiye kuba ntabwo ngenda urumva nyine tugiye ngo iki ubundi birenze umunsi wari wabiteguye ariko ntabwo nabiteguye gusa ntabwo kwihangana rimwe gashoboka tu none se uragiye he ntabwo ababyeyi babana nashiri urajya muri apartment ndasubira muri hoteli nyine nawe utekereza guta n'umubyeyi ntabwo ari mama wawe ntabwo ari papa wawe muri guhurira ku muryango wa tuwarete wo mu nzu nyine nawe kugira ngo nzavugane n'umuntu nawe kugira ngo umubyeyi azabone ko namuhomotse ku bintu ntanavuze ku bintu ntanakoze byase ko ngaragara nk'umuntu ubangamye muri uru rugo nafata iya mbere nkagenda ntabwo ari wasigaye muri uru rugo nta kibazo noneho niteguye kujyana nawe ntabwo ari mushize ndagenda nyine ubu turajyana nyine birabangamiye ndetse na cyane nanjye birambangamiye pe nabuze icyo nkora nabuze iki ushobora bizi ko ntabwo nkoze ibintu yego ntabwo ikintu mukundira ariko abantu bakuru nyine babaye abantu bakuru tugeze mu bihe bikomeye nyine natwe abantu bakuru ariko se shiri ubu ngubu urambwiye ngo nzagivinga apo uburyo inzu nayikozemo n'iki papa azahita uzemo undi mugore baze bayibemo buri icya mbere ni ubuzima imitungo yose irashira sibyo kandi uri kubona ko mu rugo nyine n'ubuzima bwahagaze papa nzamugenzi ni kweri nta kintu wamukorera ubu ngubu puwe tugezeho y'ubuzima hagati yanjye nawe irasa n'iyo shati wambaye tekerezo mbwira umva mbeshya ntabwo wambeshya shiri ntabwo wanseka ni ukubitekerezaho tukareba icyo twakora mata yo mu bitekerezo ibaze ko wambaye neza n'inkweto ishati yawe irasa n'inzara zawe zuba wabitekereje gute thank you so ubizi ko nkunda redi kandi ubasanga na underwear ready oya ntabwo winjira ariko byose nabazaga gusa ariko kuri ibintu bya drogo shaka nkunda redi byataje ese ntabwo uzi ko imyenda yanjye uraje wisiga n'utuntu n'umunwa so uzi ko nakunda ruje nkunda gorandi nacu ese ubundi ugiye kujya yitegura bisanzwe hari umushuti wanjye ngiye kureba ariko ni iminota mike nayitanze uwo mushuti wanjye witwa Sandra yaba ari umugabo ntabwo uba ugiye ndabizi ahubwo se uri mu rushya ngende nyine umunsi ko umunsi aba amaze kwitegura oya sheri nari kubikubwira niko nzi kutabyara genda ntabwo naguhagaye okay ndaje ntabwo nenda se nta kibazo kandi nereye match nanjye hano ibintu bimeze nabi thank you so much for answering garuka vuba ugiye mutsinze okay ubuzima ni bwiza nuko budahora ndabona Barcelona yakubye Real rekomande neza
Comekera ari. Njyewe ngo ucomekere televiziyo. Comekera televiziyo nyine. Ese gucomeka ni ibintu bikomeye. Nta maboko ufite. Ese ndiri muri akora ikintu cyatuma udacomeka televiziyo. Ndi umukozi wawe. Ntabwo umukozi wanjye ariko ntabwo nsobanukiye ikintu, ntabwo nsobanukiye ikintu waje kumara hano cyatuma udacomeka televiziyo. Wowe se ushinzwe hano iki? Njyewe? Ikintu washinzwe se ubwumva ni ngombwa kandi warahansanze. Ese njyewe ushinzwe kumenya icyo mashinzwe. Ariko bikamubaza. Undi umudamu mukuru nkawe uza kurera abana bakoze ngo bigende gute? Hanyuma se abana b'ingegera ziri aho ngaho b'abatindi b'abakene baturuka mu buhunzi baza kuba mu rugo rw'abandi gute? Baza aho bigejeje se? Urahazi? Aho bagize bate? Aho bigejeje? Abo babyeyi bakuru soze ngoma bariyeho. Rega njya nkubona ukata ukajya muri dushe ujya mu gikoni ntabwo waza ngo nibwira abantu uracecetse gusa. Nzi ko nabivuze ko ari abantu babyeyi bakuru ubona ko ndi umuntu mukuru. Ko uri umuntu mukuru urimo urarya imitsi y'abana. Wakabaye ukananyubahira yuko ndi umuntu mukuru. Nakubashye ariko mbona ahubwo utiba. Ese ngo dushobora kuza mu rugo rw'abantu bari umukobwa ungana muri ukaza nyine ukabuza abantu amahoro kumva wakicara mu wowe urumva uri umuntu w'umugabo. Ese uko utazi kurya imitungo y'umugabo muri uru rugo nawe utekereza wumve. Mwese wowe waje gukora iki? Ngenda umusore none niba nanjye kurya imitungo y'umugabo wowe waje kurya iy'umugore. Nta mitungo nimwe nigeze nza kurya kuko nzabara igihe gito ngende. Ujye utagiye gukodesha se hoteli cyangwa ushaka rogi cyangwa ushaka inzu. Reka mbwire wa madamu usunze nanjye simuzi kandi ibyo ndi kugana ukuri nuko bimwe bakwaza. Ukuri muhaye nuko ukuri kwa mbere no kwigendera ukava muri inzu ugatanga amahoro kuko ntabwo bakwishimiye pe. Nta muntu kwishimiye. Nise ubona umuntu kwishimiye tuvugisha ukuri. Wanyishimira utanyishimira n'ibyo bitanakureba cyane ahubwo ntangazwa no kuba uri gukurikirana ibyo bibazo by'ababyeyi baje kurya imitungo y'abana babo bireze ahubwo bakaba bashyize imbere imyanda yangwa mushiki wawe numvishije bashimuswe. Mushiki wanjye se arubwo kubabaje wowe arubwo musaraba wakabaye ari byo ukurikirana ariko n'ibi ngibi byashiranye nabyo ngomba kubikurikirana. Ngo shari wawe uri kuruka urunuko waramukoye cyangwa guhereza impano waramukoye hariyo musabye hariyo ngo mwari abatinya ngo mujya ngo kwaka ngo ubuhunzi bugande ngo muce kugira ngo babahe ibyangombwa. Tuza kubasaba iwanyu birengeje no gusaba. Tuza kubasaba wagiye gusaba ishyanga urimbwa mbi wa muhungu we iza gucumbika mu rugo rw'umugore niba ntajye none uri n'umugabo hano umugabo nta n'icyo arusha. ushaka kumwumvisha iki se? Icyo tumva ni iki? Amatwi ufite ariko uzongera n'ikindi gihe kunsuzugura muri umugore muri uru rugo. Ni akazi kawe njyewe ndi gutekereza akanya na kintu wanyumvisha na kintu ncakwitaho kindi kitari ubuzima bwanjye n'ubwacu ahubwo wowe ugiye gusigara wangiza ubw'abandi. Nakubwiye ngo wambabara ukamvira mu buzima bwanjye ibyo ntabwo bikureba. Kurikirana biriya kiriya kinazi ngo ni mushiki wawe numvisha ngo cyashimuswe. Iki kinazi icyo kingo ni mushiki wawe urakizi ibyo dupfana ibyo ntabwo ibyo bindeba. Ibiki bitakureba nakumvise uri kuvugana n'umuhungu wanjye kuri telefone. nabikoze nyine niki gitangaje se kirimo naba nakoze? nta gitangaje kirimo. Ngi si muri mu nzu yanjye se mutarishyura? ako se mumenya ko mubwira ngo ibintu bigendeshe gake ariko urambwira ngo mufate ibintu bigendeshe gahoro utangiye kubazwa nuko nishyuje umuhungu wawe kumva ko inzu yanjye muyiryamyemo wowe n'umuryango wawe umwana wanjye atayirimo ni iki cyatuma ntuza mu by'ukuri? Ni iki cyatuma ibintu bigenza gahoro? ariko ubu njyewe uratse kuba uri we ntabwo bindeba
ufite uwo uriwe nanjye ufite uwo ndiwe ibyo twasezeranye ntibigeze ubyubahiriza kugeza izi saha umwana wanjye sindamubona nta kintu n'iki na kimwe ntagufashije umuhungu wawe akazi ariwe sinjye wakamuhaye inzu bicayemo si yawe urinda uvuga ngo umwana wawe ahantu ari ntuhazi uraryama ugasinzira utajya gushakisha umwana wawe ukumva ufite ibitotsi ukumva ufite n'amahoro muri wowe none rero byemere kuko ndaryama ngasinzira none umwana wawe kuza kumushakira none ubu nohereje mu nzu yanjye mukanamuzana mu rugo rwanjye mu nzu mukamwebwe ko mujyamo mugasinzira ko musinzira wowe n'umuhungu wawe mukabyuka mugakora breakfast mugasinzira kubera ko abana banyuma ndi kumwe nabo none se wowe niba ugenda ugatirira iyo ngiyo ese ugatekereza ngo sante wanjye niba ujya kugushakira umwana wawe mbega umugore utangaje ntabwo agatinyutse kuvuga amagambo nawe ntabwo agatinyutse wibuke neza kugira ngo umwana wanjye ujye kubura ko yari ari hano muri uru rugo kandi namukora kutajya kuri polisi kurega cyane iga nanjye ndi umugore utavugirwamo tazaza ugira ngo amahane ufite ayo mahane ntiwayazana kuri mama Sandi nanjye mfite ukomeze ndi umugore utavugirwamo noneho noneho reka mubwire ari umuhungu wawe sinimukeneye mu miryango baguhe ibyana mune inzu yanjye musohoke mugende n'umuhungu wawe wigumanire siba nyanya zawe noneho duhanganye intambara rero warusika njyewe ntarutangira ahubwo urwo rugamba bitangire ese iyi nzu kuyigura uratekereza ko ntabwo n'ubushobozi bwo kuyigura mama meya we njye ntabwo nigeze gusuzugura ariko kuko aho rimwe nanze gukorera umwana nanze gukorera umwana wanjye ibyiza kubw'uyu mukobwa wari uri hano muri iyi nzu ariko bibaye ari urugamba rugiye kuza iyi nzu kuyigura n'umunsi umwe nayigura ntanaguze nagura n'iyirengeje ibyo warubizi kandi uko nangaga ko igihango ufitanye namwe twagiranye ibyo ntabwo bireba wagura kadasitiri ngafungira umwana wanjye maze ibyo ntabwo bindeba intege amatwi nafungiraga umwana wanjye ibintu byose nkaga kumukorera icyo ari cyo cyose nawe kugura telefone warabibuze ngo bakwibye ariko ubundi bamasondera munsi Njyewe nawe niyibye ukinisha abandi bagore njye ntabwo wanyinisha naho njye wese njye ntabwo wanyinisha ngo nguhire mfite umwana wanjye umwe ingamba zose nakoraga nazikoreraga miya kubw'igihango narifitanye namwe umwana wawe n'antibare ndizirikananga kumukorera ibyiza n'antibare ariko noneho niba bije n'urugamba igihe kirekire cy'umwana wawe n'antibare abandi se babyaye ingurube atari antibare se niba abandi ntabwo babyaye ntabwo abaye atari antibare uwo miya wawe uri kumushakira Sande kubera iki kuki utamusangisha kuri izo ngurube zindi uri kuvuga yari hirya no hano atereho kiriya kinyana cyawe kuko natwe twese dufite abana ubivuyemo kubera ko ubona ko umuhungu wanjye yanze miya wawe si ubundi umuhungu wanjye yagira nyirabukwe umeze gutyo bikagenda ati naho se umukobwa wanjye nyirabukwe ameze ate mama reka mubwire ntabwo amagambo menshi kuko niba ndumwicanye niba ngira amagambo urayafite nta bwiza turimo mwana reka mubwire kuri ngewe mubwire ibu urugamba rwawe ushaka kurwana ngewe amuredi nanjye ndi tayari rwose reka noneho duhangane intambara twinjire mu kibuga njye nawe cyane pe ntacyo guhomba dufite ntawe niyo twakigira cyagenda pe icyo nakwibutsaga nagira ngo mwibutse ko twese twabyariye amezi 9 kandi dufite abana n'ubu nkagira umukobwa uwawe ariko ntabwo uzamerekeza ni wini uwawe ariko ntabwo uzamerekeza ni sawa izanira ifaranga ubwo nzahera ubu utazi niba Masamba ushaka gukina nawe wakinishije amakipe menshi ariko ikipe yanjye rwose reka mubwize ukuri wa mugore we ntabwo unzi igice umwe n'umugore ngaransuzugura ubundi yari bwakine n'ikipe atazi Halo? Oui. Muri tayari? Sawa. Ubu noneho ngiye kuboherereza ifoto, sibyo? Halo?
ngiye kukoherereza ifoto, iyo foto ngiye kukoherereza ni y'umukobwa wa bita Miya ukimubona nta kindi shaka kumwumva ko yapfuye atakiri muzima. Urimo urayumva? Yamaze gupfa? Sawa, kanze mboherereza ayo mafaranga. Sawa, kandi akazi keza nagakoze. Sawa. Okay. Najye kumushaka none amusange ari mu murambo.